nongeye kubasuza bavandimwe mwenda bakunda cyane shimishijwe kubana namwe muri kano kanya kuri uyu munsi mu minsi y'icyumweru muri abantu b'agaciro kandi mu by'ukuri ndashimiye abaje ari bashyashya nimba waje uri mushyashya urakoze cyane niba kandi unasanzwe nawe wakoze cyane kuba wagarutse dukunda abagaruka niba utarakora subscribe iki nicyo gihe kora subscribe kugira ngo ujye ubona video zacu mbere numara gukora kuri subscribe ukore kukazogera ka notification niba hari ikibazo cyangwa igitekerezo ufite niba hari icyo wifuza kutugezaho niba hari icyo wifuza ko twaganiraho ndakwinginze ukitugezeho muri comment section video niba gufashije uyisangize abandi kandi ndagusabye iyi video wire wirangize kuko nibwo inyigisho zigenewemo babuzibonye zose tugiye kuganira rero ku mpamvu zituma umuntu ushaka kugabanya ibiro bitamukundira cyangwa se impamvu zituma igihe cyose ushaka kugabanya ibiro bigenda byanga rimwe na rimwe ukagenda ucika intege ukumva ntago ukwiriye gukomeza kubera kubona ko nta resultat turi kubona impamvu rero hari impamvu zitandukanye nizo tugiye kugarukaho mu by'ukuri iyo umuntu afite ibiro byinshi akenshi la majorite y'abantu bafite ibiro byinshi baba babangamiwe bumva baremerewe rimwe na rimwe hari igihe batangira kugira indwara zitandukanye niyo mpamvu ubugomba kugabanya ibiro hakiri kare n'izo ndwara zitaraza iyo rero uri kubikora bikanga ndabizi biraryana ndabizi biramangama biravuna bica intege ariko hari impamvu zishobora kubitera hari n'icyo wakora impamvu ya mbere ishobora kubitera ni pressure cyangwa se gushaka guca gukora ibintu mu buryo bw'igihe gitoya cyangwa bikaba byatewe no kutiyakiriye ukumva ugomba kugabanya ibiro mu gihe gitoya kandi vuba vuba aho akenshi nago bikunda niyo uri kubitakaza ntago bimenya kubera ko ibyo ushaka gutakaza muri icyo gihe ntago ari byo uri gutakaza akenshi rero bigutera stress iyo biguteye stress bituma utanongera ucika intege kubera iki kuko nimba ushaka gutakaza ibiro 10 mu kwezi okay 10 mu kwezi byaba ari nta kibazo da uretse ko nabyo atari byo byibura ibiro 4 mu kwezi ikiro buri cyumweru byabaye byinshi byaba bibiri buri cyumweru nabyo ariko ni byinshi bibiri mu cyumweru byaba ari byinshi cyane sinibaza ko hari abantu babikunda bakumva bashimishijwe no gutakaza ibiro byinshi mu gihe gitoya ariko bitera ingaruka ntabwo biba bisa neza kindi kandi buri guhungabanya umubiri wawe buri buryo bwiza bwo kugabanya ibiro neza ni uburyo bwo kugabanya ibiro ku buryo n'umubiri wawe utabirekoneza ukagenda gakeya ku muvuduko mukeya ariko nimba bishobotse kutakaza hagati y'ikiro na bibiri mu cyumweru wabikora ariko ibirengeje ibyo ngibyo ngo ikiro ku munsi ngo ibiro bibiri mu munsi umwe cyangwa ngo ibiro bibiri mu minsi itatu ntabwo ari byo rero iyo uri gukorera kuri pressure iyo uri gukorera kuri stress ntabwo ushobora kugabanya ibiro neza ntabwo umubiri wawe ugubwa neza aho ngaba kenshi urahungabana ikindi cya kabiri ni imiterere y'umubiri wawe iyi miterere y'umubiri wawe utayisobanukiwe urahangayika hari abantu bagira icyo bita metabolisme yihuta abandi bakagira metabolisme nkeya iyo ugira metabolisme yihuta rero birakorohera nako ariko iyo ugira metabolisme igenda gakeya ikora gakeya no gutakaza ibiro biravunana bigusaba rero kubanza kumenya imiterere y'umubiri wawe iyo umaze kumenya imiterere y'umubiri wawe umenya uburyo witwa utwara umenya n'ibyo urya byihutisha bisa nkaho bibustinga metabolisme yawe ukamenya ibyo ugomba guhagarika burundu bituma metabolisme yawe igenda gakeya rero umubiri wawe umaze kumenya uko uteye birakorohera hari ikindi kintu cya gatatu gikunze gutuma abantu batagabanya ibiro no kutamenya gukontrola appetit kutamenya kugenzura impamyi yawe apeti ni ikintu gikomeye mu minsi yashize hari umuntu wavugiye muri groupe hari groupe mbamo cyangwa se nyoboye abantu bagabanya ibiro umuntu umwe aravuga ati ngiye mfite ikibazo maze iminsi ndwana no kugabanya ibiro ubuzima bwanjye bwose nako maze igihe kinini ndwana no kugabanya ibiro byaranze aravuga ati nabajije muganga wanjye ambwira ko ari onapo arambwira ngo ni onapo nkoresha niyo ishobora kubitera kugira ibiro mu by'ukuri sinize ubuganga ntago menyereye nta bushakashatsi bundi nakoze nta nubwo nzi amakuru ahagije cyane kuri onapo ariko nanjye uko abaganga bambwiye ko onapo bwayitongera ibiro ahubwo onapo yongera peti onapo ni family planning sorry
kubantu batazi family planning urumva arambira ati umuganga arambira ati family planning ntago yongera ibiro ntago ikreye ibinure muri wowe ntago byibushya masozi ntago ikomeza amagufa ahubwo ikintu ikora yongera apeti nawe rero iyo ubaye umuntu utabasha kuyobora apeti yawe ngo ubashe kuyigenzura umenye uburyo uyigendamo uruhangayika uhura n'ibibazo rero apeti ni ikintu gikunze kuza cyane cyane ku bantu bafite ibiro ntimuzambeshye hari abantu babeshya ngo ngiye sindya cyane ngo ariko ngo nisanga ngo nabyo bise sindya byinshi ngo ariko nisanga nabyo bise nk'umudamu hari periode yafashe yo kugabanya ibiro ariko akareka akavuga ati wenda wasanga ruko ndya byinshi agabanye ahagarika ibiryo bya mu gitondo breakfast ahagarika n'ibya ninjoro akajya rya ku manywa gusa ariko still ntibikore impamvu rero mu byukuri nawe akavuga ati nanjye narabyize nanjye ndabibona ko aribona ntago aribona ushobora kureka kurya iyo nshuro imwe izo nshuro zose ariko aho uriri ukarya n'ubundi ibiruti bya za nshuro zose wahagaritse sinzi niba uri kubyumva ukaba ushobora kurya rimwe ariko ukarya ibyo wari ingano y'ibiryo ingana nk'ibyo wari kurya mu gitondo saa sita na nimugoroba ukanarenzaho kubera iki kubera ya apeti ikintu cya mbere rero ugomba kubanza kumenya ni ukumenya ko unapubwayo itagutera ibiro unapubwayo ntabwo yagutera ibiro ahubwo napo ikintu yakora yakongera imisemburo iyo misemburo igakreya apeti ikreya imisemburo imisemburo irema imisemburo cyangwa hari imisemburo ihinduka mu mubiri wawe iyo misemburo nayo igatuma ugira apeti cyangwa impamvu icyo gihe rero ikintu ukora ni ukumenya gukontrola apeti uburyo bwiza bwo gukontrola apeti ntago ari ukuyima amatwi kuko uyimye amatwi n'amaso iyo ntabwo ihagarara ifite imbaraga zo gukomeza kugupusha ngo ukaza kwisanga wari ibintu bitabaho uburyo bwiza bwo gukontrola apeti ni ukurya ibintu muri icyo gihe bitabyibushya tuvuge urugero niba ubyutse mu gitondo ufate breakfast ihagije reka nguhe nk'urugero rwa breakfast ushobora gufata ushobora kubyuka ugafata agakombe k'amata ukarya umuneke ukarya ironji ukarya na karoti mbisi cyangwa urunyanya rubisi noneho iyo bigeze nka saa tatu kumva inzara iraje ku buryo wumva uhaze ariko ibyo uriye atari ibintu biremereye atari ibintu binini nta carbohydrate nyinshi zirimo umuneke ni carbohydrate irahagije ufite fibre nyinshi ubuhaze ariko nuza kugira inzara hahandi hagati mu masaa ine mu masaa tatu wongera ugafata ikindi kintu ntabwo uhagarara ngo uvuge ngo sindi burye ngo kubera ko nariye kubera iki kubera ko impamyi irahari naho mu gifu yaba ntanza ririmo ariko hari igihe wumva uhahamukiye ibiryo uhangayikiye ibiryo wumva bigukurura ikintu ukora rero ni ukuba wateguye ibintu uzajya urya muri iyo periyode rero yuko umva ushaka kurya ushobora kurya ubunyobwa bukaranze cyangwa bubisi ushobora kurya kokombure mbisi kwa hirya ku rugero ruhagije ushobora kurya inyanya mbisi ushobora kurya irindi ronji mbese ushobora kurya n'urundi rubuto ariko rutarimo isukari nyinshi ushobora no kurya ipapayi ushobora no kurya na karoti mbisi ushobora no gukombina ibintu bibiri ugakora agasalade ka karoti na kokombure ugakora agasalade k'inyanya na kokombure ukabirya ukumva mu gifu haragize hasa nk'ahajemo akayaga ikindi ukwiriye gukora ni ugushaka okipasiyo ukaba ufite ibintu bikokipa iyo uri bize ntabwo wibuka yampamye ntabwo uyitaho ntabwo uyiha agaciro cyane ariko iyo nta bintu uri gukora umutima wawe niho hantu wirukankira kujya rero iyo ni ubumwe buryo mu buryo bwo kurwanya yampamye twavugaga hanyuma saa sita ukaza kongera kurya nk'ibisanzwe ugafata isahani nziza nayo ushobora gufata imboga hafi y'isahani hanyuma ugafata n'ikijumba cyangwa umwumbati cyangwa iteke ibintu bitogosheje cyangwa ibirayi bitarengeje bibiri cyangwa ibijumba bibiri cyangwa igitoki amabere abiri hanyuma warangiza ugafata na poroteyine ushobora gufata igi cyangwa amagi abiri ushobora gufata agakombe k'amata nanone ushobora gufata inyama ushobora gufata amafi ushobora gufata ariko still ku buryo utari burye kantete nini inyama ubwo ntiwarenze eshatu ifi ntiwarenze igipande amagi ntiwarenze abiri gutyo
Nuko rero ushobora kurwanya impanzi nyi kandi ukimara kurya ibya saa sita ugomba gutegura akantu uri buze gufata hagati ya mpamyi yongeye kugaruka cyangwa inzara. So icya gatatu ni ukutanywa amazi ahagije. Abantu ntabwo bazi neza akamaro k'amazi mu kugabanya ibiro. Akamaro k'amazi mu kugabanya ibiro nuko kipa parti y'igifu. Ariko nanone amazi yica apeti. Amazi atuma, kubera ko amazi nta cyanga agira, atuma ugumana mu bwonko icyanga cy'amazi. Okay, nta cyanga. Bituma udakururwa n'ibindi byanga cyangwa icyanga cy'ibindi biryo. Test, icyanga ni test. Bituma udakururwa na test y'ibindi bintu kubera ko bidaheruka mu kanwa. Iyo unywa amazi cyane rero ubwonko bwibagirwa test y'ibindi bintu ho gato, ugenda bwibagirwa test y'ibindi bintu. Ikindi amazi iyo yahongereye biba byiza ugashyiramo nk'indimu, kuko indimu irasharira, ugashyiramo ibirungo by'ibyatsi kugira ngo unywe menshi. Urumva, kugira ngo unywe amazi byibura ahagije, byibura amazi make tugomba kunywa ni litiro ebyiri n'igice, guhera kuri litiro ebyiri n'igice kugera kuri enye ku munsi, niyo mazi umuntu uri kugabanya ibiro aba agomba kunywa. Simbizi niba ariko n'umuntu usanzwe nawe yakanyweye, ariko nuko bimeze. Amazi rero ni ikintu cy'ingenzi muri gahunda yo kugabanya ibiro. Nicyo gihe ushonje ubaye wakoze amazi y'indimu ni meza cyane, aragenda akasohora n'iminyanda, kandi imyanda nayo ni kimwe mu bintu byongera ibiro byawe. Akoza mu mara neza, agasohora imyanda, agatuma impyiko zawe zikora neza, ntizistokemo imyanda, mbese umubiri wawe wose utembera neza, amaraso akagenda neza, kanatembera neza, akaba kuwa greted neza. Ubwo rero amazi nayo ni kimwe mu bintu bituma abantu bagabanya ibiro, iyo batayafata ku rugero ruhagije badashobora kugabanya ibiro. Ikindi gituma utagabanya ibiro mu gihe cyose ubishaka ni urushantege. Abantu bakugaragiye, abantu bakuzengurutse, abantu mubana, uzicare ubabwire nimba uzi ko ari abantu bakunda kuguca intege, ari abantu bakubwira ngo icyo kidani kizagenda, ngo ntabwo uzabishobora, ngo igiye bujya wirira, uzabicaze ubakoreshe inama ubabwire utuma. Nta muntu nkeneye igitekerezo cye, cyaba ikibi cyangwa icyiza, nta muntu nkeneye igitekerezo cye kuri ino gahunda. Umuntu uzi ko azanzana igitekerezo kitari bunyubake muri iyi gahunda, apsihorere. Aho ngaho uzaba ubigishije ko bari kuguca intege, babwirutse ngiye yo mumbwiye ibintu bica inci intege, muba muri kumpemuka. Mushobora no gutuma n'inama nzima mwakangiriye ntazumva, kubera ko nzi ko ibintu byose muvuga byose muba muri kunca intege. Ubaha umwanya wo gutekereza ku byo bakwiriye kukubwira muri iyo periyode. Rero ikindi ni ukwirinda kujya ahantu hari abantu b'abashuti bawe bagusohokana, bakujyana mu bintu bitandukanye bituma uva muri gahunda wiyemeje. Ikindi gituma cya gatanu gituma abantu batagabanya ibiro ko babishaka ni ukuba wenyine. Iyo uri wenyine uhura n'ibibazo bitandukanye, uhura na depression, uba wihebye, ubona ibiro bitari kuvaho, ubona kureka kurya biri kukubangamira, kugabanya nyine ibyo urya, ubona kureka ibintu runaka nabyo bikubangamiye, ukavuga utari kubona ndarwana n'iki, ukumva nta encouragement ufite. Ariko iyo uri kumwe n'abandi, iyo ufite umuntu mufatanyije urugendo, iyo ufite abantu benshi bufatanyije urugendo, biragufasha cyane, kuko iyo ujya kugwa ubona abandi bakomeje, ubona abandi bafatiyeho. Ariko nanone iyo ujya kugwa ubona ko mu by'ukuri abandi bakubajije ese runaka uri hehe, ese ko wabuze ese umeze ute, bigatuma ugaruka mu muryango. Ndumva rero ibyo nagambiriye kubabwira kuri iki kintu, utwo ni duke mu bintu bishobora kuguca intege, bishobora kukubuza gukora kugera kuri gahunda yawe. Ariko ibyo ni bimwe nakubwira by'ingenzi, ibindi nabyo tuzakomeza tubiganiraho. Muri kumwe nanjye Faustine, murakoze cyane, kandi ndakwinginze kora subscribe, kora subscribe, kora subscribe, please, please, please. Bye bye.